Si uko ibintu iteka bizahora bimeze neza, hari ubwo ibintu biba bibi, ariko niba wiringira Imana, niba utegereje Imana, ntabwo uzakorwa n'isoni. Iryo sezerano Imana irariguhishiye. Vuga ngo amina, haleluya. Abiringira Uwiteka barahishwe kandi barahishiwe. Niba wizeye Imana, niba Imana ariyo byiringiro byawe, ntabwo uzakorwa n'isoni, ntabwo uzamwara, ntabwo uzatsindwa, ntabwo uzakenyuka, ntabwo indwara bizagufata, ntabwo hoya, haleluya. Nubwo crise économique yaza, nubwo haza ibyorezo. Shalom, shalom, ndabashuje mu izina rya Yesu, mbifuriza umugisha w'Imana amahoro aho muri hose. Mwega bakomeje kuri kino channel, ndakomeje kubashimira, mukangura gukora subscribe aho utarayikora. Mbibutse ko ikorwa rimwe gusa, subscribe ikorwa rimwe, ariko kubonye video ukayishima, like wakora like, ushyiraho comment, ukanasharinga n'abandi. Hanyuma hari abahetse kumbaza kumbwira ngo bakoze subscribe ariko ntabwo babona video ko nkizo, ntabwo bahita bayibona. Usobanuye ngo ukora subscribe hanyuma ugakora n'ukazogera. Hari akazogera kaba kari imbere, umaze gukora subscribe urakabona, ugakora kugira ngo icyo nshyizeho cyose uhite ukibona. Ndabashimiye rero, mugubwe neza mu izina rya Yesu Kristo. Abiringiye Uwiteka barahishwe kandi barahishiwe. Nkuzana ijambo rikubwira ngo abiringiye Uwiteka barahishwe kandi barahishiwe. Niba wiringiye Uwiteka, niba wizeye Imana, urahishwe. Hari ukuntu uhishwe kandi hari ibintu uhishiwe. Usonye Yesaya 40, Yesaya ice 40 33 31 aravuga ngo abasore b'imigenda bazacogora baruhe, n'abasore bazagwa rwose. 31, ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya, bazatumbagira mu kirere, bazagukisha amababa nk'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Amina. Abiringiye Uwiteka barahishwe kandi barahishiwe. Usomeye muri Yesaya 40 33 ngo basomeye, bahishwe iki? Barahishwe kuko ntibazacogora, ntibazaruha, ntago bazagwa, ntago bizabageraho. Hari abazacogora, hari abazaruha, hari abazagwa, ariko abiringiye Uwiteka cyangwa abategereje Uwiteka bo barahishwe. Bahishwe gucogora, bahishwe kuruha, bahishwe kugwa, abo ntibizabageraho mu izina rya Yesu Kristo. Bahishiwe iki rero? Bahishiwe gusubizwamo intege, bahishiwe gutumbagira, bahishiwe kugukisha amababa nk'ibisiga, bahishiwe kwiruka ntibananirwe, bahishiwe kugenda ntibacogore. Abiringiye Uwiteka barahishwe kandi barahishiwe. Urahiriwe niba wiringiye Uwiteka, niba wizeye Imana, urahishwe kandi urahishiwe. Haleluya. Iyo usomye Zaburi 125, Zaburi 125 umurongo wa mbere aravuga ngo abiringira Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa, ahubwo uhora uhamye rwose. Zaburi 125 umurongo wa mbere ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa rwose, ngo ahubwo uhora uhamye. Abiringiye Uwiteka nubwo bahwa nibanyeganyeza, ariko ntabwo bazanyeganyeza. Bahishwe kunyeganyezwa, bahishwe gutsindwa, bahishwe kunanirwa, bahishwe gucogora, bahishwe kubivamo. Niba wiringiye Uwiteka ntabwo uzacogora, ntabwo uzanyeganyezwa, ntabwo uzaruha, ntabwo uzagwa, ntabwo uzakorwa n'isoni. Ibyo byose uhishwe, ibyo byose uteguriwe cyangwa uhishiwe gukomera nk'umusozi mu izina rya Yesu Kristo. Abiringiye Uwiteka barahishwe kandi barahishiwe. Bahishiwe gusa isezerano rivuga ngo barasubizwamo intege, barasubizwamo imbaraga, baratumbagira, baragera kure, bariruka be kunanirwa, baragenda be gucogora. Abiringiye Uwiteka barahishwe kandi barahishiwe. Niba wizera Imana, niba wizera Uwiteka, niba wiringiye Imana, uhishwe gukorwa n'isoni, uhishwe gukubitika, ntabwo uzanyeganyezwa. Ibyo urabihishwe, bizagushaka bikubure, kuko uri mu gihome. Uwiteka kubera igihome, Uwiteka kubera ubwihisho. Haleluya. Abiringiye Uwiteka rero barahishwe. Uhishiwe gukomera, uhishiwe gutumbagira, uhishiwe gusubizwamo intege, uhishiwe, haleluya, uhishiwe kugera aho abandi batageze. Urahishwe kandi urahishiwe, aho rivuga ngo amina. Nisomye Yeremiya 17 umurongo wa 7, Yeremiya 17 umurongo wa 7 aravuga ngo hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro. Yeremiya 17 umurongo wa 7, hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro. Haleluya. Hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro. Abiringiye Uwiteka barahishwe kandi Barahishiwe. Niba wizera Imana, niba wiringiye Uwiteka, niba Uwiteka ari ibyiringiro byawe, niba utiringiye ibishira, niba utiringiye ibintu, utiringiye abantu, urahishwe, urahishwe kandi uzahishwa. Uhishwe gucogora, uhishwe guhuruha, uhishwe gusubira inyuma, uhishwe gukorwa n'isoni, urahishwe, urahishwe, uhishiwe gusubizwamo intege, uhishiwe gutabarwa, uhishiwe kurengerwa, uhishiwe, urahishiwe. Imana izakurengera, izakugira neza mu izina rya Yesu Kristo. Hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro, uwo arakomeye. Amen. Urahishiwe kandi urahishwe niba wiringira Uwiteka. Zaburi 23 umurongo wa 5 haravuga ngo untunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye. Haleluya. Zaburi 23 umurongo wa 5 avuga ngo Uwiteka ntunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye. Ndagutangaje ngo niba wiringiye Imana, niba wizeye Imana, Imana ari ibyimo kugutunganiriza. Ibyo urabihishiwe, urahishiwe niba wiringiye Uwiteka. Uwiteka arimo gutunganiza ameza mu maso bari bazi ko ntacyo uzageraho. Uwiteka arimo gutunganiza ameza mu maso y'iterabwoba ry'isi. Uwiteka arimo gutunganiza ameza mu maso y'abavuze ko ntacyo uzageraho. Uwiteka arimo gutunganiza ameza mu maso y'ibyakojeje abandi isoni. Uwiteka aragutunganiza ameza niba wizera Imana, niba wiringiye Uwiteka. Uwiteka aguhishiye ikintu gikomeye, arimo gutunganiza ameza, arimo gutunganiza inzira, arimo kugutunganiza gutabarwa, arimo gutunganiza, haleluya, mu maso y'ibyavuze ngo ntacyo uzageraho. Abavuze ngo ntacyo uzageraho, ibizi ko wananiwe, ibizi ko watsinzwe, bigiye gutungurwa n'ameza Imana iguteguriye. Uwiteka arimo gutegura ameza mu maso y'abanzi bawe. Niba wiringira Uwiteka, Uwiteka araguhishe kandi araguhishiye, aguhishiye ameza atunganyije. Vuga ngo amina. Haleluya. Nisomye Zaburi 25 umurongo wa 3 aravuga ngo siko bizaba mu bategereza Uwiteka ngo ntawe uzakorwa n'isoni. Ndakumenyesha ngo niba wizeye Imana, niba utegereje Imana, niba wiringira Imana, Uwiteka aguhishiye kutazakorwa n'isoni. Ntabwo uzakorwa n'isoni mu izina rya Yesu. Abandi bazakorwa n'isoni, ariko wowe kuko uhishwe, kuko uhishiwe, ntabwo uzakorwa n'isoni. Iyo ni Zaburi 25 umurongo wa 3. Siko bijya bimera, siko bizaba, ntibizegera bibaho abiringira Uwiteka, abategereza Uwiteka. Haleluya. Ngo nta n'umwe uzakorwa n'isoni. Niba wiringiye Imana, niba wizeye Imana, niba utegereje Imana, uhishwa ahantu kandi uhishwe kutazakorwa n'isoni. Ni ukuri, si uko ibintu iteka bizahora bimeze neza, hari ubwo ibintu biba bibi, ariko niba wiringira Imana, niba utegereje Imana, ntabwo uzakorwa n'isoni. Iryo sezerano Imana irariguhishiye. Vuga ngo amina. Haleluya. Abiringira Uwiteka barahishwe kandi barahishiwe. Amen. Haleluya. Niba wizera Imana, niba wiringiye Uwiteka, urahishwe. Hari ibihuhu uhishwe, hari ibirwara uhishwe, hari ibyorezo uhishwe, hari impfu zidateguye uhishwe, hari ukumwara uhishwe. Haleluya. Yesaya 55:7. Yesaya 55:7 kuko Umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara. Haleluya. Niba wiringira Uwiteka, Uwiteka aragutabara, Uwiteka arakurengera, ntabwo uzamwara. Abiringira Uwiteka barahishwe kandi barahishiwe mu izina rya Yesu Kristo. Yesaya 40:31 ariko abiringira Uwiteka, abategereza Uwiteka, barasubizwamo intege nshya, baratumbagira mu kirere, baragukisha amababa nk'ibisiga, bariruka be kunanirwa, baragenda be gucogora. Haleluya. Haleluya. Siko bizaba mu bategereza Uwiteka, nta n'umwe uzakorwa n'isoni. Zaburi 125 ngo abiringira Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni. Niba bavuga umusozi wowe uzi wundi. Abiringira Imana barahishwe kandi barahishiwe. Yesaya arahanuye 57 ngo kuko Umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara, nicyo gituma nkomera mu maso yanjye akamera nk'urutare, ngo kandi nziko ntazakorwa n'isoni. Niba wiringiye Imana, niba wizeye Imana, niba Imana ariyo byiringiro byawe, ntabwo uzakorwa n'isoni, ntabwo uzamwara, ntabwo uzatsindwa, ntabwo uzakenyuka, ntabwo irwara bizagufata, ntabwo hoya. Haleluya. Nubwo crise économique yaza, nubwo haza ibyorezo, nubwo imyuzure yaba myinshi, abiringira Uwiteka barahishwe kandi barahishiwe. Ndakuraritse muvandimwe, sinzi ibya bikuhebesheje, sinzi ibya biguteye, sinzi biguciye intege, sinzi amajwi wumva, ariko reka wumve ijwi ry'Umwuka Wera uyu munsi, reka wumve ijwi ry'Imana ikubwiye ngo abiringira Uwiteka barahishwe kandi barahishiwe. Soma Yesaya 40:31 wumve ugize iwawe. Soma Zaburi 25:1 wumve ugize iwawe. Soma Yeremiya 17:7 wumve ubigize iwawe. Ndagutangarije ngo abiringira Uwiteka barahishwe kandi barahishiwe. Imana yo mu ijuru iguhe umugisha mu izina rya Yesu, amen.